itako rimwe rifite ibibyimba bine n'irindi rifite ibibyimba bine n'ibibyimba umunani. Ubu urwaye ibibyimba umunani? Ubu ntago nabumba amaguru gucye. Ariko muri ariko urwaye amabya yawe abiri, ibya ry'iburyo n'iby'ibumoso, rimwe ririho ibibyimba bibiri n'irindi ririho ibibyimba bibiri. No, hejuru kuri gahunda yawe y'ubugabo nayo yarangiriye. Wararwanye biramunaniye. Ewe kamana yanjye Yesu wese. Andi bisazi sinasara. Avuga ati rero ibyo ariyo byose reka nkore ikintu kimwe. Urumva ni intambara eshatu. Nguca ubugabo mpereye mu mabi. Yesu. No, abita bakoze ibi. Za n'uburwayi bwatitsiye. Ukeneye ubutabazi ninde? Utabukeneye ninde? Bose barabukeneye. Ibi bibyimba bikeneye gukandwa bikameneka. Bizakandwa. Akabinywera imiti. Yoroshya cyangwa se ituma bishya. Hari igihe imiti ya Kinyarwanda yakora cyangwa se imiti yo kwa muganga ikabikora. Ibyo nabyo tuvuga ngo bikeneye ubutabazi. Ati nese ufite amafaranga yo kugura iyo miti? None se niba nta mafaranga afite yo kugura iyo miti, ninde nyina muri twe? Yesu yakoze cyo kiganiro yishimye, yagiye kuri kambere. Ubugomba kurwanirirwa n'ijuru. Yego. Niba tugeze mu cyiciro cy'uko abahanuzi batambwa rero. Baba batarahamagawe nk'abahanuzi bahanura iby'Imana. Kuko twebwe ibitambo bagerageza kudutambaho twe ntibikunda. Yego. Rimwe na rimwe banze umenye ngo igisekuru cy'iwabo kimeze gite, gihagaze gute? Ese ubundi igisekuru cy'iwabo cyaba cyarabaye muri za nyabingi? Cyaba cyarakoreye ibitega, hari amasezerano cyaba gifitanye na shitani? Ubundi na nubwo byanashoboka ko umuntu utari uwo mu muryango wanjye njyewe yaza kuntangamo igitambo? Yego. Acyumvise? Ahubwo bitewe n'ibyo basobwa nibamuvuze igitsina kirwara kuko wakoze sex. Tujye twumvikana, tujye tuba clear. Abantu nibagakora ibyaha ngo ingaruka z'ibyaha nizibazaho baze kubeshya publicité. Akwire kuzana akabati bene data, nubwo mwari munzi nk'umuhanuzi mwagiye munyumva mu bintu bitandukanye, nagezweho n'ibyago. Nisanze nkoze icyaha cy'ubusambanyi nkorera. Imana imbabarire, namwe mumbabarire, ariko ubu mfite situation y'uko uburyo nari mfite nabwishyuye inda twaryamanye buranshirana, none igitsina cyarwaye kandi ndabona bimeze nabi. Mumvure hariya ni urushinge bagutera kwa muganga wawe. Arongoye umugore ngo agakoreraho. Icya mbere, inkuru n'ibiganiro byagiye bisohoka kuri we. Rimwe na rimwe ni inkuru zagiye zimushinja abagore. Yego. Mujye mubyibuka. Kandi n'abagore bagiye bagaragara mu nkuru bagiye batanga, bose bagiye bahuriza yuko uyu mugabo cyangwa se uyu wiyita umuhanuzi akunda igitsina gore. Uyu munsi rero biragoye kwemeza ko uyu muntu yarozwe, kuko tumuzi nk'umuntu waje ahanura ibyago ku bana. Ukunda kwemera yuko turi abanyabyaha. Biragoye rero kumvisha uyu nibishaka yuko ari umunyabyaha. Yego. Gute witwa umukiranutsi warenze ugatererezwa ibibyimba? Uri umukiranutsi. Kimwe mu bimenyetso byitwa iby'ibibembe. Uyu ni umubembe. Banza wumve, hari indwara zitarwara abana bisumba byose. Ayibaga. Birumvikana. Kuva igihe yarwariye. Ubu nibwo turimo turamenya amakuru yuko ameze. Hari imbaraga umuryango wiwe wabanje gukoresha mu bushobozi bwawo. Uyu munsi bageze ku rwego none rwo kuba bakwitabaza inshuti n'abavandimwe. Gute ubu burwayi bwo kurwara ubugabo n'ibibyimba bya nibishaka uri buze kubushyashyariza ukabuhuza n'uburwayi bwatitsiye, ukeneye ubutabazi ninde? Utabukeneye ninde? Bose barabukeneye. Ibi bibyimba bikeneye gukandwa bikameneka. Akabinywera imiti yoroshya. Ni ryari nzamara imirimo wampaye ngo nsezere ku isi, nigere n'iyo mu ijuru nsangeyo wampfiriye? Turirimba indirimbo ya Mose n'iy'umwana w'intama, Yesu
itako rimwe rifite ibibyimba bine n'irindi rifite ibibyimba bine n'ibibyimba umunani. Ubu urwaye ibibyimba umunani? Ubu ntago nabumba amaguru guke. Ariko muri ariko urwaye amabya yawe abiri, ibya ry'iburyo n'iby'ibumoso, rimwe ririho ibibyimba bibiri n'irindi ririho ibibyimba bibiri. No, hejuru kuri gahunda yawe y'ubugabo nayo yarangiriye. Wararwanye biramunaniye. Ewe kamana yanjye Yesu Yesu. Anezi bisazisi na Sara. Aho gatire ibyo ari byose reka nkore ikintu kimwe. Urumva ni intambara eshatu. Nguca ubugabo mpereye mu mabi. Yesu. No, abita bakoze ibi. Yes, reka nongeye mbahereze ikaze bakunzi bacu, nanjye mbasoza mbifuriza gukomeza kugubwa neza aho muri mwese. Uyu munsi tuzanye n'uwo bita Ezekiel. Ezekiel, mumeze mute? Turashima Imana yaremye isi n'ijuru. Slame okay. Duherukana ubushize ubwo twakoranaga ikiganiro turi mu Bugesera. Aho wari warakaye cyane uvuga ko bita nibishaka yagiye muri comment z'ikiganiro cyakagutuka ngo uramaziranoki. Abantu benshi bazabanze basobanukirwe ko ndi umuhanuzi. Uwiteka. Bibiliya ivuga ubudahangarwa bw'abahanuzi ubundi. Ngo nutunga uzagutunga urutoki. Mu yandi magambo azaba rutunze mu mboni y'ijisho ry'Imana. Twebwe nta zindi mbaraga ziturwanirira. Twebwe ntabwo tuzaba nk'abandi b'abanyabwoba bisanga ngo kubera ko babavuzeho bagahita biruka ngo bagiye gutanga ibirego muri Ribu ngo kugira ngo Ribu iba ariyo ibakavaringwa. Twebwe dukavaringwa n'Imana ishobora bingahe byose. Ishobora byose. Kandi burya igitutsi kitafite icyo cyankuyeho, kitanciye ukuboko, kinca umutwe, kinca ukuguru, kinca ibiki, kuri gihe ntacyo kintwaye. Bibiliya ivuga ko niba badusuzuguranye Imana. Ntabwo agiye abantu bansuzugura, ubwo bansuzugurana Imana. Nta kibazo. Uri mbyigeze kuri maravuga ngo Morodekaye, Morodekaye, humura. Gumire ku irembo ry'ibwami. Hamana uri yuguhiga akurusha ubutwari ukamurusha Imana, akurusha icyubahiro ukamurusha ibanga ugendana, humura ntacyo uzaba. Reka mwibarize rero. Yego. Muri iyi minsi nabonye dufite umukozi w'Imana TCA, urabona ararwaye, muri kumukorera ubuvugizi. Nyuma y'iminsi uwo bita nibishaka nawe agaragaje ko yari mu bitambo byari byatanzwe, avuga ko hari hatambwe abantu batatu, hatambwa we, hatambwa Dorimbogo ndetse na Nsabe, Dr Nsabe. Ariko muri aka kanya tuhise tubona n'undi muntu urwaye, ndetse dufite n'andi makuru menshi abantu batandukanye. Ese kubera iki nibishaka ari umwe mu bantu batanzweho ibitambo mu basitari bose dufite mu Rwanda? Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Hari igitambo nemera. Igitambo nemera ni igitambo kizima cyanzwe n'abana b'abantu ku Mana kigatoranwa, ari cyo Yesu Kristo. Yego. Iyo uri umukristo ukaba mu cyiciro gitambwaho ibitambo na Satani, ikigereranyo cy'ubukristo bwawe kiba ari ntacyo. Sinzi akantu mvuze niba ukumvise. Ikigereranyo cy'ubukristo bwawe kiba ari ntacyo. Umuhanuzi cyangwa se umugabo witwa Morodekaye, Bibiliya igaragaza ko yamanikiwe igiti, akimanikirwa n'uwitwa Hamani. Ariko ngo kubera ko yari umuntu wari waravuganye n'Imana, yaravuzweho n'Imana, nkwibutse ko igiti yamanikiwe cyamanitsweho umwanzi we. Nshatse kukubwira iki? Niba njyewe untamba, antambanye Imana iri muri jye, bisobanuye ko ari we ugomba kugenda, njyewe nta hantu ngomba kugira gute kujya. Yego. Ngarutse kuri uyu muhanuzi cyangwa se uyu nguyu wiyita umuhanuzi. Yego. Ubundi sinemera yuko umuhanuzi yatambwa. Kubera? Yego. Kubera icyo atatambwa? Impamvu ya mbere, ubugomba kurwanirirwa n'ijuru. Yego. Niba tugeze mu cyiciro cy'uko abahanuzi batambwa rero, baba batarahamagawe nk'abahanuzi bahanura iby'Imana,
kuko twebwe ibitambo bagerageza kudutamba twe ntibikunda. Rimwe na rimwe twagiye twakira abantu bagiye batanga ubuhamya bw'uko bafuye ikuzimu. Rimwe na rimwe bavuga ko bagerageje no kwica no kuza kwica abakozi b'Imana ngo ariko ngo imbaraga zibarinda zikaba zitandukanye n'iziza kubica. Yego. Bityo bikarangira badapfuye ahubwo ubuhamya bwabo bukaza gutangwa n'abatumwe kubica. Yego. Iyo ugeze rero aho wowe ubwawe witangira ubuhamya bw'uko watumwe kwicwa bagutumye ibigomba kukwica, icyo gihe imbaraga z'uwo wirata ziba zitakiri muri wowe. Yego. Ndakumva. Ahubwo mba nkwiriye uyu nguyu nagakwiriye kuma message cyangwa message ivuga ngo niyongere yibuka aho yaguye. Yongere yakire Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza kuko ni bimwe mu bimenyetso bigaragaza ko Yesu atakiri muri we. Yego. Yakaba yari muri we yakagombye kumenya ko hari ikiguzi yatangiwe kugira ngo abeho. Yego. Gute rero ushobora kuza kubihuza ngo uri mu bantu bagombaga gutamba gutambwa na nyakwigendera Dorimbogo. Nge na rubwo nemera ko Dorimbogo yatambwe. Kubera iki utabyemera? Never. Icyambere twakiriye inkuru n'ibiganiro byinshi kuri we, hari n'amavideo n'ibimenyetso n'ibihamya bigaragaza ko uyu mwene data mbere y'uko atabaru yari abifiteho iki amakuru. Biragoye rero kuba waba ufite amakuru ngo abantu bongere bagaruke bavuge ngo watambwe. Nta muntu watambwe umenya ko yagize gute yatambwe, ahubwo wisanga wagize gute wagi icya kabiri. Mbere yo kuvuga ko uyu yatambwe, banza umenye ngo igisekuru cy'iwabo kimeze gite, gihagaze gute. Ese ubundi igisekuru cy'iwabo cyaba cyarabaye muri za nyabingi, cyaba cyarakoreye ibitega, hari amasezerano cyaba gifitanye na shitani? Ubundi na nubwo byanashoboka ko umuntu utari uwo mu muryango wanjye njyewe yaza kuntangamo igitambo. Yego. Wacyumvise? Ahubwo bitewe n'ibyo basogokuru bacu tutazi cyangwa se tunanze bakoranye nabyo n'amasezerano bagiranye, bishobora kuba ari bo badutamba. Nuno tukisanga turi mu murongo w'ibyo bitambo, tugatambwa n'ibyo kwa basogokuru sakavukire zacu ariko tudatambwe n'izo kwa kavukire zahantu. Niyo mpamvu uwitwa Abraham yavukaga muri Uri z'Abakarudayi. Yego. Nukuvuga ngo yari yaratambwe nk'igitambo kizasigara mu gisekuru cyo kwatera, akajya acuruza ibigirwamana anakora Imana. Yego. Sitanga imigisha, sitanga imvura n'ibiki, ariko ngo Imana iterwa n'ishyaka n'urukundo rwo gukunda Abraham kuruta iby'ibigirwamana by'iwabo, imutoranyiriza kuba sekuruza w'amahanga kuruta kuba sekuruza w'ibigirwamana. Ariyo mpamvu ngo yumvishe ijwi ry'imuhamagara iramubwira ngo va mu gihugu cyanyu usige inzu ya so n'umuryango wanyu ujye mu gihugu nzagira gute, nzakwereka imubwira ko izamuhindura ubwoko bukomeye. Mu guhitamo kwiza kwa Aburahamu rero yahisemo kuba igitambo cy'Imana kuruta kuba igitambo cy'abadayimoni ahindurwa sokuruza w'amahanga. Uyu munsi rero njye nk'umwizera sogokuru wanjye Aburahamu mwizera nk'umuntu watoranyijwe ko nakwitirirwa umwe mu rubyaro rwe, nkahita nibona mu kimenyetso cy'amaraso ya Yesu. Iyo ndi mu kimenyetso cy'amaraso ya Yesu rero ndiho ubwishingizi ubwo ari bwo bwose, uri kumva? Nta kindi gitambo nkeneye gutambirwa, nandi ubwo ajya ndi igitambo cy'abadayimoni, nubwo mu buzima ndimo kuri iyi si nakwisanga mu buzima busuzuguritse, ariko ndi ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu. Nubwo nakwisanga n'iyi kuzimu bavuga, igitambo natangiwe gifite imbaraga n'ubushobozi bwo kunkurayo. Byo kugukurayo. Niyo mpamvu bavuga ko twatambwe, nge sinatambwe. None ubwo rero nuriya yatambwe, kuko abaye yaratambwe Imana yaba yaramubwiye mbere ikamubwira ati dore waratambwe nudasenga uragenda. Ariko nta buhanuzi twigeze twumva bwigeze busohoka mbere y'uko atabaruka. Nta buhanuzi tuzi
bwavuzwe yuko yatambwe ahubwo buvuzwe yuko apfuye rimwe na rimwe rero mujye mwitondera uku kuyobya uburari kw'abahanuzi kwa bamwe na bamwe rimwe tutazisanga abantu bose tubitirira ko bapfuye barimbutse kandi batagize gute batarimbutse ahubwo bakaje kutubwira igisubizo niki Imana iri gushaka kuri izimpfu za bamwe na bamwe mu bantu tuzi Imana iri gushaka iki irashaka kwigisha icy'abantu nuwe musaruro Imana ifite kuri izimpfu kubera icy'abahanuzi muri gusohokana ubuhanuzi muvuga ngo barunaka batambwe gutambwa kwabo gufitiriye somo ibindi byamamara yego hanyuma twamara kumva isomo bifite bigatuma dushakisha igisubizo cyo kwegera Imana kugira ngo irinde n'abasigaye ariko niba ari ibyo nta munsi n'umwe ibyamamare bitapfu twinjire mu isi ya none ba Michael Jackson baragiye ibyamamare bitandukanye nawe bajya bavuga ko bamutambye Michael Jackson aba perezida ba John Pombe Magufuli ba Nkuru nziza nibindi byamamare bitandukanye byagiye bipfa yego bityo rero dukomeje kugwiza imbaraga mu kuvuga ko batambye icyo giye nta mbaraga z'ijuru zitabara bera zaba zigize gute zihari gero iyo mbonye abavuga ngo byatambwe mbibonamo marketing yo kwamamaza imbaraga za Satani nkabiburamo kwamamaza imbaraga z'Imana ishobora bingahe byose tuzagera ku rwego rero ubutumwa bwiza butazaba bukigishwa nibi bintu impfu zose tubona tuzibona mu bitambo by'abadayimoni ukomoje ku kantu kavuga kati Yesu nagakiri muri we noneho ako kantu mpita mbihuza n'abantu muri comment bagendaga bavuga ngo na Bosco yabikozeho avuga ngo nibishaka nago arwaye ibindi nago bamuroze na nibindi bindi na nuko mutangamo igitambo ahubwo bavuga ko ngo yakoreye aho no muri comment ikigano nasohoye umunsi hari uwanditse ati nibishaka azize abagore so bivuga hiki kubana avuga ko ngo yakoreye aho yarongwe umugore ngo agakoreraho icyambere inkuru nibiganiro byagiye bisoka kuri we rimwe na rimwe ni inkuru zagiye zimushinja abagore yego mujye mubyibuka kandi n'abagore bagiye bagaragara mu nkuru bagiye batanga bose bagiye bahuriza yuko uyu mugabo cyangwa se uyu wiyita umuhanuzi akunda igitsina gore uyu munsi rero biragoye kwemeza ko uyu muntu yarozwe kuko tumuzi nk'umuntu waje ahanura ibyago ku bandi ariko rimwe na rimwe nawe akirengagiza ko ibyo byago yahanuye ku bandi nawe byagira gute byamugeraho icyambere kuba ndi umuhanuzi ntabwo ari igisobanuro cy'uko mfite umubiri utarwara yego ariko noneho uyu mubiri urwara kugira ngo urware bigenda gute Bibiliya ivuga ku masezerano yari yarahaye Abisiraheli yaravuze ngo sinzabateza ibirwara nka bimwe nateje Abanyegiputa bisobanuye ngo hari indwara uwizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza arinzwe ku buryo izi ndwara zitagomba kugera ku mubiri we abyumvise bisobanuye ngo twebwe nabwo turwara nk'uko abanyamahanga bagize gute barwara biratangaje rero kumva uwitwa umuhanuzi yarwaye ibibyimba noneho reka duhita twinjira mu gitabo cy'abantu yego tuhumve story yinyagwa by'isanduku y'isezerano igihe isanduku y'isezerano yari yaranyazwe n'abafilisitiya Bibiliya ivuga ngo iki kugira ngo igaruke ivuga yuko byasabye yuko abafilisitiya baterwa n'ibibyimba by'imbeba bibyimba bikozwe mu mbeba baterwa nabyo kandi hamwe na hamwe ahantu bagiye babirwa ni ku bugabo ni ku mabuno ni mu matako ntabwo bagiye kubirwara ntabwo byasabye ko babirwara umubiri wose rero iyo uri umwe mu bantu banyazwe isanduku y'isezerano kugira ngo Imana ikwereke ko isanduku y'isezerano yanyazwe kugira ngo igaragaze ko isanduku y'isezerano igomba kugaruka muri wowe ni ukuguteza ibibyimba iyo ibibyimba wabirwaye ni ikimenyetso kigaragaza ko umwuka wera w'Imana utakiri muri wowe
kwavuga ko yarozwe na bagenzi babo bahana kandi bibyimba none se ni ryari abisirayeli bigeze barwara ibyimba atari abafilisiti abanyaze isanduku y'isezerano uriya rero nta kindi ari kuzira ari kuzira kunyaga isanduku y'isezerano akiyita umukozi w'Imana akiyita umwana w'Imana kandi atari we abafilisiti abanyaze isanduku bashaka kuyiyitirira bashaka kuyijyana guhangana na Dagoni na Zabayara uri kumva rero uko nguko kuyita icyo utari cyo wibuke mugo rero no mu mana wakwiyitirira umwuga utari uwawe ngo unanirwe guhanwa uyu muhanuzi cyangwa uyu wiyita umuhanuzi nishaka reka mvuga ko ari umuhanuzi ntacyo bitwaye kuko n'abahanuzi 850 ba Bayali n'abashera bo nabo bari abahanuzi muri kiriya gihe cy'Abisirayeli we ariko kuki mukunda gukangwa n'abantu bose ngo mwumvise ko ari abahanuzi muhanuzi muri Isirayeli icyo gihe yari umuhanuzi witwa Eliya ariko ntabwo hari habuze 850 ba Bayali na Shera iyo tugiye mu gitabo cya Daniyeli mu bice bitatu tuhasanga abasore batatu Sadraka Meshake na Abednego abo basore rero hari icyari gitumye banga kwiyandurisha ibyo kurya by'ibwami uyu nibishaka muvuga ni ikihe gihamya ni ikihe kimenyetso kimugaragaraho cyo kutiyandurisha ibyo kurya by'ibwami ubukristo bwiwe se tubwite guta umugore n'abana babiri aba ari bw'uyu muntu tumwita umukristo none twe guhangayika n'ibihano by'imana nabo birashe kugenzura iby'urugo rwe yanagenzura itorero ry'iki ry'imana tuzi umuntu umwe bibiliya yemereye muri imana yemereza kere kugura indaya yigeze kubimwemerera ariko ntabwo ari iki abantu bataza kugira ngo ni iki noneho ngo arongora iki indaya ariko mu buryo yayirongoyemo bwari uburyo imana yashakaga kwerekana ko nabo bakwiriye agakiza aba izo ndaya yego none se ariko reka nkubaze icyo gihe bibiliya icyo gihe bemereza kere kurongora indaya hamwemere kuyishyura ntabwo yagombaga kuyishyura nzabiguha mu kiganiro cy'ubutaha kuko nkavuze uyu munsi ntabiteguye ariko mu kiganiro cy'ubutaha uzaza ubimbaze uburyo Ezekiyeli yemere kugura indaya akayicyura byose nzabiguha muri detaye akantu ko kuyigura kandi urumva ntabwo yayishyura nzabiguha uwo nzi waguze maraya ni umusaza umwe muri bibiliya ariko aza kwisanga n'ubundi maraya aguze ari umukazana we musaza witwa Yuda yego muri bibiliya ajya gushaka anyuze ku ndaya iyo ndaya amaze kuyinyura asanga indaya yiyambitse imyenda y'uburayi yego arayigura ariko ayisigira isezerano ayisigira inkoni kugeza ubwo ya ndaya icyo yashakaga kwari ugusama kugira ngo kubera ko yari yarapfushije umugabo yapfushije ari uwo musaza uwo musaza rero amwima gukikurwa cyangwa se gucyurwa n'umwe wo mu muryango we kandi wari umugenzo n'umuco w'Abisirayeli biza kurangira uyu musaza aguye mu mutego wo kurongora iyi ndaya ariko biza kurangira imunyaze icyitwa isezerano imunyaze ubutwari ayisigira inkoni ayisigira impeta n'umweko yego amaze kuyibisigira rero igihe cyo kugaragazwa kw'iyi ndaya y'uko itwite y'umukazana we yaje gutwita atwise rero kubera ko hari umugenzi w'Abisirayeli uwutwise wo muri bo yagombaga kwicwa none bamubajije umugabo wamuteye inda arabati muzagende mumenyere nyiri uyu mweko ni uwande muzamenyere iyi nkoni ni iyande muzamenyere iyi mpeta ni iyande nibwo uyu musaza yavuze ngo andushije gukiranuka kare kose iyo nza kubimenya mba narakiranutse ariko uyu andushije gukiranuka dufite abantu rero baturusha gukiranuka yego wabyumvise rero rimwe na rimwe ntabwo tujya dukunda kwemera yuko turi abanyabyaha biragoye rero kumvisha uyu nibishaka yuko ari umunyabyaha yego gute witwa umukiranutsi warenze ugatererezwa ibibyimba uri umukiranutsi kimwe mu bimenyetso byitwa iby'ibibembe
uyu ni umubembe banza wumve hari indwara zitarwara abana bisumba byose nuko ngo nago yagomba kurwara bira nibigara twababara bira nibimenyetso gagaza ko ari umupagani yes kuko yakabaye yobu hari abagiye gutaba ngo yobu ko yarwaye kurwara kwayo hari ikigano cyabaye hagati y'Imana na Satan none se reka ngo buratse gato abantu bagiye kunkubitisha icyo ngicyo hari ikigano cyabaye hagati y'Imana na Satan nirishaka Theogene natuzanira ikiganiro cyabaye hagati n'Imana na Satan icyakabiri ni iyihe ngingo yamurengera yagaragaza yuko yatanzwe nk'ikigeragezo nk'umuntu ugomba kugeragezwa ntayo ni nkambi ya Nyabugogo ntiyasohoye yego wabyumvise ariyo mpamvu rimwe na rimwe dufite abantu biyita abahanuzi yego bagahanura mu isi naryo guhahamura no gutera ubwoba kugira ngo isi ibabere inkoma amashyi ibakomera amashyi bumve ko ari ibyamamare ariko umuhanuzi wese uvuga mu izina ry'Imana ye azakorwa n'isoni zo kuvuga Imana itagize gute itavuze twakwita abahanuzi tuvuga ubuhanuzi budateze gusohora ese basi wabonye kiriya kiganiro nk'umuntu w'umuhanuzi mugenzi wa mukozi w'Imana mugenzi wawe nagwa buze tireka mfata umwanya musengere ndebe ko yakira ntabwo nati cyo gihe eh kuryo utata igihe cyo gusengera umukozi w'Imana mugenzi wawe kandi bayari iri guhangana n'Imana ariyo mpamvu ibibyimba byamujeho ariko wamusaba imbabazi ku Mana faka none se Dawidi wigeze ubona afata umwanya uburagira ngo jyewe mbe nk'uyu mugabo wagiye kuramira isanduku y'isezerano ese mwarese tukareka Imana ikirwa igihanganira n'abahanuzi hariyo harimo kwihanganira n'abahanuzi rero yiza kwiyitirira urupfu rwanya kwigendera ngo agaragaze yuko bagombaga gupfa none si nkuru twebwe yatuvuzeho yuko mu gihe cya Pasteur Juste igihe yakoraga imbaruka nagombaga gupfana na Pasteur Juste impamvu Pasteur Juste atapfe ari uko ntarindi kumwe nawe twari dutambwe nane ntago mbizi we none umunsi yagaragaye avuga yuko ari Imana yagombaga kuduhana ariko Bibiliya igaragaza yuko itwihanganira muri byose yego irindiriye yuko hari umwe wavama akagira gute agakizwa agakizwa ntabwo yishimira yego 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 nago yishimira yuko umunyabya apfa ahubwo yishimira yuko yatwihanganira kugira ngo umwe witwa kare umunyabya akizwe yego icyo nicyo cyubahisha Imana urupfu rero ntabwo ari cyo kintu cyubahisha iki nimukabonera umuntu apfuye ngo mwumve ngo yishwe n'ibyaha bye aka kanya se nibishaka ageze gutya urabona ko navuga ko nago nigeze mbona mu mukorera ubuvugizi nawenye ko mwamutereranye kandi nawe nawenye imiti ari gukoresha nago bimworohera urabona ko nanu gari gukora aka kanya ageze gutya koko akitaye Imana mutamufashije nago wakicuza twagize gutya base tugahindura tukagira tukavuga tuti nibishaka toje nararwaye ndi mu kiganiro eh eh urumva eh nze nyuri nyi eh ndaje nyine ndi mu kiganiro buretse kizwa gakiza neza eh wakati naende kukubwira aka kanya urabona ko nyine nje ndi kubona muri kuyoba cyane urabona ati se ararwaye mwa muri kumukore ubuvugizi bufatika nabandi bose bagenda barwara ariko Theogene muri kano kanya nabonye nje uburwaye bwe mbona imiti akoresha ni myinshi yo yisiga urabona ko ngo n'igitsina cyo kirenda kugwa aka kanya bibaye ngombwa ko yitaba Imana kwa kwabuzana bamufasha mwaretse tugahindura akitswa n'ibibyimba by'ubugabo se
bishoboka kwenda yabura n'imiti n'ibi byimba byo kubugabo akaba ari byo bimwica none twamutabaye basa ataba n'ikiremba reka harimo izindi ndwa oya tumutara ataba n'ikiremba atabikiremba arongore mushiki wawe se azabgahagirana arongora umugore uwo yarongoye bwa mbere arabgahagiranye uwo yarongoye bwa kabiri arabgahagiranye uri munuza mu byukuri reka tubanze turebe yego ese koko niba ubu burwayi arwaye bivugwa ko ari igitambo sebyo kuko niwe wabyivugiye ubundi koko ntakiri igitambo aha nagakiri igitambo ngo batwaye dore mu imiti ari kunywa ni yizere ko izamuvuga ariko hari ingeso tugomba guca kuri izi social media hari uwo tubona koko tukabona keneye ubutabazi urugero nk'uyu mwene data tisi yego turamuzi twese numuvuga butumwa wagaragaye ku mbuga nkoranyambaga abwiriza ubutumwa bwiza kandi ndumva nta hantu twigeze tubona ubutekamutwe n'ibindi yego sibyo mu buryo agaragara n'ama video n'ama foto dufite bigaragara yuko ari kumwuka mu makuru nge nabashije gukurikira nuko uyu mwene data yagonzwe imodoka imuturutse inyuma ari kuri moto yego agiye mu murimo w'Imana bamujyana kwa muganga bamugeza hari ibice bimwe na bimwe byahuye n'ikibazo harimo umutima yego hakabamo ibihaha hakabamo n'impyiko ndetse n'umugongo uyu nguyu birumvikana fakte y'uburwayi bwe birumvikana kuva igihe yarwariye ubu nibwo turimo turamenya amakuru yuko ameze hari imbaraga umuryango wiwe wabanje gukoresha mu bushobozi bwawo uyu munsi bageze ku rwego none rwo kuba bakwitabaza inshuti n'abavandimwe gutu ubu burwayi bwo kurwara ubugabo n'ibibyimba bya nibishaka uri buze kubushyashyariza ukabuhuza n'uburwayi bwatitsiye ukeneye ubutabazi ninde utabukeneye ninde bose barabukeneye ibi bibyimba bikeneye gukandwa bikameneka bizakandwa akabinywera imiti yoroshya cyangwa situma bishya hari je imiti ya kinyarwanda yakora cyangwa si imiti yo kwa muganga ikabikora ibyo nabyo tuvuga ngo bikeneye ubutabazi Nese ufite amafaranga yo kugura iyo miti? None se niba nta mafaranga afite yo kugura iyo miti, ninde nyina muri twese? Nese yakoze cyo kiganiro yishimye, yagiye kuri kamera ajya kwerekana ko igitsina cyo kiri kugwa yishimye. Yakina umuntu umuntu. Ariko reka nkubaze, abantu nimukafata abantu ngo baze kubindera amaboko afite umuryango. Titsiye mu burwayi bwe nago twigira tumubona aza kwivugira. Umuntu ubasha kwivugira ni ikimenyetso cy'uko yahamagara n'inshuti n'umuvandimwe. Je na mbona iriya nkuru. Ya yuwo ngo nibishaka naramwandikiye ndamaze nti mwaramutse kugira ngo musobanuze ansobanure we byibura igisabwa harije nari kumutera inkunga y'ibihumbi bitanu yashubije gutumbwira ngo uyu muntu ni ndembe umuntu wandikira nta gufate nta gusubize se arashoboye kukwandikira nyine kandi arenze ko yashoboye kwicara mu nebe mu madiva meza yagurisha amwe mu madiva buri umuntu tujya gutera inkunga ni umuntu tubona byibura hari uruhare rwe yakoze ntakatagize agaramye mu madive gitari mwicaye iruhande nta nubwo ari kuvuga ati wenda iyi gitari na ya gitari nari mfite nayigurishije kugira ngo nivuze agaramye mu madive nta ntebe yagurishije ngo uwo muntu uri kuvangwa akeneye ngo kuvuzwa n'abantu hanyuma nituraza dufate titsi urembye wakoresheje imbaraga zose mu buryo bwumvikana tumwirengagize ngo amaso tugiye kuyerekeza kwa nibishaka njyaho kugira ngo amaso nyafate nyerekeze kwa nibishaka nayerekeza kwa TC none ubwo ngo suri buze no kuba uri kujya ku ruhande rw'uko yemi yavuze ngo hari bamwe mu bantu ari bone kino kigana kwanga ngo ibi ni prank nagarwaye none zitaba prank kinderuye none ho mvuze ko ari prank none ho munyice ni prank None se ko yarwariye mu rugo izo nkunga keneye kujyanwa kwa muganga arwariye mu rugo ni nkunga nyabaki bamugura imiti yo kugitsina ikiri abamuteye uburwayi bw'icyo gitsina nibamuvuze n'abantu bamuteye igitsina kirwara kuko wakoze sex tujye twumvikana tujye tuba clear abantu nibagakora ibyaha ingaruka z'ibyaha nizibazaho baze kubeshya publicité akwire kuzana akabati bene data nubwo mwari munzi nk'umuhanuzi mwagiye munyumva mu bintu bitandukanye nagezweho n'ibyago
nisanze nkoze icyacu busambanye nkorera imana imbabarire namwe mumbabarire ariko umfite situation yuko uburyo nari mfite nabwishyuye ndatwaryamanye buranshirana none igitsina cyarwaye kandi ndabona bimeze nabi mumvure hariya nurushinge bagutera kwa muganga wawe wiza kuvuga ngo umuntu najye kwiteza inshinge byire cyangwa eshatu akiri umutezi igiteze inshinge yabuze kurushinge barumuteye niba bararumutero nagako kanya yahitakira narindire igiye cyashizweho na muganga akire kandi nabanze yumve kutubaha imana icyo buri imana igukubitisha gahondesho kamwe kanga kumvika gukubitisha kakabe akagatatu kagukoraho sibyo uriya mugabo nareka gukina n'imana wa rega mujye mureka abantu tubabwiza ukuri impamvu twe tudakora ikosa ryo gukina n'imana nuko imana tuyize hamvu rimwe na rimwe mwisanga twaje hano mu bigano tugakubita ninda hasi tuba tuwiteka twakoze ibyaha tubabarire turayizi tuzi uburakari bwayo nshuti yanjye umuntu utazi imana nabonye abantu benshi bayifata nka sekamana bakayifata nka muyomba wabo bakayifata nyirakamana bafite uburyo bayifata ariko ntago bayizi sibyo rero ibi ngibi muza guteka imitwe no kubeshya no kuri social media ese mwavuga ngo ararwaye tugasanga ntarwaye akwarwaye byararwaye kuko emi yafashe umwanya areba no kuvuga ugara w'umwereke abona ngo igitsina cyenda kugwa hanyuma se niba yarakibonye yabonye mu by'ukuri yabonye ari ukumutamba ese niba utambwe kubera iki bagutambye ibice by'ubugabo reka twemere ko bamuruze mwe ntabwo mwumva ko uwamuroze ari umukobwa yabeshya urukundo akamubeshya kumutwara akamurira ibye akamurira amafaranga ntabwo mwumva ko arizo ngaruka gute urwara igice cy'ubugabo ni ukugira ngo uwo yahemukiye atazagira undi ajya kukirongoza ntarwara ikiremba bose bahombe dufite abantu hano baza hano ku mbuga nkoranyambaga bakaza guhemukira mwifuriza kuba ikiremba oya ntabwo mbimwifurije nta n'inyungu nge nabibona kuko abaye ikiremba hari igihe wenda mushiki wanjye cyangwa se mwene data wundi yaba bihombeyemo usibye ko njyewe mfite mushiki wanjye umva nkubwiye njye mfite mushiki wanjye ntabwo namushingira n'ibishaka Theogene umukozi w'imana ntabwo wamwima mushiki wawe nawe uko niko kuri icya mbere ubuhamya bwiwe mbuzi bujyanye n'urushako ndabuzi nabamushingiye mushiki wanjye kugira ngo ajye kuruha yaba yarisubiyeho birashoboka ko wenda njyewe reka nkubwize ukuri nubwo naba mfite iyerekwa rigaragaza ko uyu muntu yihaniye akamarayo mfite ubushobozi bwo kubuza mushiki wanjye sinamushyingira mushiki wanjye imana ubwo wasuzugura imana kwa ati si mumuhaye nge ndakubwiye ngo mfite ubwo bushobozi nuko ku rwego ndiho cyangwa se ku rwego rw'imibanire uyu munsi biriho ntago ababyeyi bagifite uruhare rwo gushimira ngo baguha tuzashaka mushiki wanjye yamukunze it's okay ariko ntihaburamo agakeregeshwa ko kubanza kumubwira umuntu asanze uwo ari we kuko si ubwa mbere si kabiri si gatatu tubonye inkuru zisohoka ati uyu muntu impamvu yatewe umuryango wari waramubujije kumuha umushinge ati none dore aramwivuganye muri byibuka uwitwa Kazungu Ruguririya igihe yicaga umudamu wiwe yaravuzwe ati mbere y'uko babana imiryango yari yaranabyanze urumva rero uyu nguyu ubundi hari n'indwara nge narwara sinze kwivuga hano kuri social media yego square kuvuga ko warwaye ubugabo indwara zifata ubugabo turazizi wa tuzi ko ari mburugu tuzi imitezi hari yinduzi ama infection izo ni indwara zimenywa n'umuganga nawe waba ufite n'umugore zikaba ziterwa n'iki akabimenya ziterwa n'umwanda n'iki kintu infection ziterwa n'umwanda w'ahantu wenda wiherera ibi byimba bino byo kugitsina byo biterwa n'iki byimba byo kugitsina subwo we n'ubyumva hari igihe biza ari ibyuririza iby'ibindi birwara wanduye hari indwara rega zandura mu mibonano no muri comment ngo ni sida ngo ni ibyuririza bya sida nabyo byashoboka aya ntabwo abarwaye sida n'ibishaka nabyo byashoboka kuko ntabwo sida tuyipimisha amaso ntabwo tuyipimisha ibitekerezo sibyo rero bene data shuti z'umusara mureke tureka gukina n'imana buri turimo turakina n'imana
turimo turayifata nka garafureri wacu ariko itarabashije gufata Nebukadinezari ngimugirira imuwe ireke kumutesha ubwami ajya kurisha imyaka irindwi ntago wowe nibishaka ari wowe izarebera izuba yego ntabwo ngeze kiyara ari ngizarebera izuba mana irarakaye mfite agahinda k'abantu baje hano muri iki kibuga biyita abahanuzi ariko bagenda bababaza imitima y'abakozi b'Imana kimwe nko kuvuze ngo harababaza ngo nyinshi zasenwe n'abiyita abahanuzi Slim yego uranyumva muri uko gusenga bakobwa benshi bari gushaka abagabo bateshejwe abagabo abagabo babo barongora abandi bagore bataraba binyuze muri ibi bintu byitwa ubuhanuzi yego cyugo cyacu kiri mu ngaruka z'abantu baje wiyita ngo nabakozi bima utaza kugira ngo ubukene n'inzara twisanga dufite yagiye iterwa n'utuduhegeni tw'abantu ngo bagiye bakodesha amasare ngo bagira gute birirwa biba abantu urumva bakirirwa biba abantu ugafata umugore kuko wamubonye yuko ari umukirakazi ugatuma asahura umutungo w'urugo ngo urimo uramusengera ngo umugabo atazamuta ngo weretswe ngo umugabo ngo azamwica iryo sesemi Imana ifite mujye mureka iriruke kuri abo biyita ngo ni abakozi b'Imana abakozi b'Imana tukira aho ngaho rero uwo bita Skyto yagize atya aravuga ati uyu muhanuzi bita Ezekiel ndamukarabye afata inzoga aranywa agiye no gucira gatireka ariko rya narwo afite n'agaciro ko gucira inzoga yanjye ngize umugisha ubwo yari agiye kuncira akanshyira mu nda Imana imumpera umugisha Skyto yarakuriye ubwo kandi wumva yaramize numvuze ko aranyiborosheje akamira nese hari umuntu wiborosa akamira nago mbira bara ngo nta kijya mu nda kihumanye kereka ikisohokamo urumva yaranyiborosheje kuko mumanye arangiye yumva simpumanye anyishyiramo uyu rero uyu ubundi nta n'impamvu zo kwita kuri uyu Skyto se ndamwitaho gute bamwita Skyto umva nkubwiye witwa Dawidi yigeze ahangana n'uwitwa Goliyati munyihanganenge ibihe nibereyemo muri iyi minsi numva nibereye mu bihe byo kubana n'umwuka wera nkasobanura ibintu ngendeye ku bimenyetso n'ibihamya by'umwuka wera Skyto uvuze yaneranya gacumu n'uducumu ariko jye muteye mu izina ry'Uwiteka Imana y'ingabo z'Imana suzugurana sindi umusinzi nkawe nta na kimwe njyewe mfite nta n'amasezerano yaho njye nawe duhuriye yashyize mu kanwa ke ntarigeze mushyira hehe wabyumvise hari n'abantu bari kunyifata bakanyigomekamo bakamfata nk'ikindi kintu kuri bo bitewe n'inkuru n'ibiganiro nikorera hakoje ntarigeze mbigomekaho sibyo rero bo bazihanganira n'Imana ntago bazahangana nanjye njye iyo nkorera sinyikora nk'umucanshuro sinanayikora nk'umukozi njye nkora nk'ukora mu rugo kwa data nshimira uko yangize n'uburyo yashimye ko ngomba kubaho umbonamo inzara ibyo biramureba umbonamo gushira isoni ibyo biramureba mfa kuba mfite iyo nkorera rero hari n'abantu ntazigera ntaho umwanya umuntu uzaza mu kiganiro akaza ari mu kiganiro ari gukora ikiganiro nanywa inzoga ubundi ntabwo mwumva ko ari ubusinzi buri kumuvugisha mwe murumva ari umwuka wera uri kumuvugisha cyane ubusinzi mwese murumva ari ishyaka ry'Imana afite hari abantu batuvuga kubera ibitotsi kubera isindwe bararanye bakatuvuga kubera ko bashaka guhitinga gusa rero njye ntacyo mvugana n'abahitinzi nta nicyo mvugana n'abacanshuro mfa kuba iyo nkorera nyigize gute nyizi ntimukirwa mufata imvugo z'abafilisitiya baje kudutera no gushaka kutwambura isanduku y'Imana njye nkomeje mu kurinda isanduku y'Uwiteka nta n'impamvu ngo rero zo kumutaho umwanya kuko jye sindi umucanshuro nkawe jye ndi mu rugo kwa data nshuti yawe
rero ntugate umwanya kubana bataye ingo nge ndi mu rugo kwa data nukurikira amateka ye ugakurikira ubuhamya bwe urasanga ari ntabwo rero nugafata umuntu uhagaze ku nturu biko ngo nurangize uze kumwita umuntu uhagaze musaza umwenya kwigendera ezira mpyisi mana ikomeze kumuha kuruhukira mu maho haraga story katambutse ngo umupolisi amufashe ari gutwa ngaramaze gasemuze ngo kuhagaze na musaza yamaze ati none se muhungu wanjye umwana wanjye ufite inzu ati wapi ufite konti ya banke ati wapi ati none ufite imodoka nk'iyi ngiyi ati wapi ati none se byibura hari ikibanza ufite waba uteganya kubaka muri uyu mujyi wa Kigali ufite ati wapi ati none se ubwo ko numva ari wowe uhagaze na ubara dufite abantu bahagaze nabi bobo ngo bakabona abandi ngo bahagaze neza ariko umuntu ufite inzara ushobora kuvuga ngo yiborosha umuntu bikarangira amize ibyo yiborosha ntabwo mwumva umutima bafite twamwumve Imana imweze kandi mutunganye nge musabiye imbabazi z'Uwiteka kandi agakiza n'ubuntu bw'Imana bizamugendere nta kintu kuko si musabiye gupfa ndabiza ururimi rwanjye rwatu ibyo nakwaturanye ibyo byamuba ariko mwatuye hagakiza byura tureka umwuka w'ubutubuzi n'ubujura wamuvaho ejo tutazisanga nawe agiye mu mure w'abafashwe bazira kugira gute kwiba Imana imurengere imuhagarareho kuko nawe imisa yimo ntimworoheye uwo nguwo imisa arimo ntimworoheye ibimuhiga nawe ubwo arabizi ibimugendaho nawe ubwo arabizi ahubwo umumpera gasopo na nibatava ku izina ry'uyu mwana w'umuhungu witwa Yago uyu nibatava ku izina rye bagakomeza gukina n'umwana Imana yirindiye bazisanga bari mu gatebo kajyana ibishingo indu gute kandi tukamubwira tubwire nanubwo ari ugashyashyariza no gutera ubwoba oya ntago tuvuga kuko jyewe uzamfate byo gutera ubwoba bihari jyewe uzamfate nk'umuhanuzi uhanura ukuri cyangwa uzamfata nk'umunyabinyoma yego ngena nashimishwa nuko ibyo nahanuye isi yose itivuga ati ibi ni ibinyoma iyo uvuze ko ari ibinyoma shimishwa nuko Uwiteka wantumye aza akabihagararamo ejo babandi bavuze ko ari ibinyoma bakagaruka bavuga ati umuhanuzi w'Uwiteka ako kantu karashimisha we jyewe nasobanukiwe uyu Yago uwariwe yego igihe yagombaga gupfa ijuru rikamutanga hamakuru akarindwa n'ijuru nta nubwo ari nta wundi muntu wigeze ugira uruhare rwo kumurinda n'ijuru rero ijuru rifite icyo rimuteganyirije n'icyo rimubikiye ariyo mpamvu mu myiturano yose mugiye kubona abagiye kugirwaho ingaruka no kumuharabika no kumusebya kandi ni ibintu muzabonesha amaso mwese nibwo muzatinya biragoye guhagurukira Mose kandi Mose arangaje imbere ubwoko bw'Imana murakoze nako nivugiraga nitambukira ariko nago ukomoje kuri Yago nago ari umuze kumukubazaho urabona ubushize ni wowe wigeze kutubwira ko wenda hari ubuhanuzi wari ufite kuri Yago icyo gihe Imana yari mugutumyeho ariko none nago ari umuze kukubaza ise kuyibona Yago wenda uko ngoko Imana imurinze ariko akagumya gutera amagambo n'abantu ukabona arimo araza arimo aravuga nabi byamamare bigenzi bye birabyo ubivugaho iki ntabwo ari ukuvuga nabi byamamare bigenzi bye mu buzima bwa buri munsi ujya wirinda gutoneka umuntu kandi wibwira ko utari kumutoneka yego icya kabiri Munyarwanda cy'umugana bavango ni wirukankana umugabo. Uzasigaza imbaraga zizagusubiza inyuma. Aramutsa kugaruka. Niba Imana irangije gutiza umuvuduko Yago. Muhagarare mubone Yago uwariwe. Yego. Mwari mutarabona uwariwe. Biravango. Uwo mwana arakuraguma mu butayi. Agwiza imbaraga. Kugeza igihe yerekewemo Abisiraheli igihe cyo kugaragara kwiwe kirageze muhagarare rero abamuvudukanye muhagarare namwe bavudukanye umwe agiye kubavudukana none Goliyati
yavudukanye abisereri inshuro zingana iki nyinshi cyane umunsi Dawidi yagaragaye mu Bisiraheli nibwo ingabo z'abafilisitiya n'abari barangaje imbere Goliyati nibwo nabo bavudutse kandi nibwo igihanga cya Goliyati cyacitse ese ubona yago bamwangirike yago umuntu wese uriho umugambi w'Imana agira abanzi igihugu cyose cyavuzweho n'Imana kigira abanzi yago bamwangira umugambi w'Imana gusa wonyine nani kindi kinabarusha ariko nibwo agiye kuba depasse yego nibwo Imana igiye kugaragara yuko iri muri uriya numwe mu bantu bazakorera Imana yego uyu munsi ushobora kuba ibihishwa amaso ya ariko numwe mu bazakorera Imana so yago ibaze yagabaye pasteur rwaba yitwa pasteur yago kuba pasteur gusa se kuba pasteur gusa none uriya ntazakorera Imana nushaka amaramuko yego azakorera Imana kuko ari ibintu biri muri we bimurimo ni ibintu yakuranye ni ibintu byabaye muri we ni ibintu bimwakamo igero cyo guturika kwabyo kirageze ko bakomeza kumushinja indaya bakamushinja ngo kurongora abakobwa bakamushinja abakobwa usibyo no kumushinja indaya na Mose yego bamushinje kwica umunyegiputa ariko ntago byabujije abisiraheli kuva muri Egiputa yego na Dawidi barabimushinje ariko ntibyamubujije kuba mu mugambi w'Imana erega ibyo abantu bagushinja ntago bisobanuye ko umugambi w'Imana uvuye kuri wowe Yesu yaba yarapfiriye iki yapfiriye ibyaha byacu haranditse ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo bugize gute buhoraho none ni he mpamvu itondera kuvudukana umwana w'ubugingo cyokora utari uw'ubugingo uvudukana ari uw'ubugingo witonde kumuvudukana hari impamvu atapfuye kirya gihe isi yose yari iteze yuko mushobora kumva inkuru mbi yuko yagapfuye yego hari impamvu bitabaye rero murindiri iyo mpamvu itarabaye kuko abari bahanze amaso yuko apfa bamuroga kenshi bamugambanira kenshi bamuharabika kenshi ariko se ni iyihe mpamvu ni uruhe rukuta cyangwa ni uwuhe munara yubatseho udahirima nubwo naho hazaza hiwe icy'ingenzi ni uko abifuje kumuzimya bagiye kuzima mutese ubwo giye kuba ko ba dekati ba nge message nabaha ubu noro ndumva ndi muri authority yego message mpaye buri wese yagiranye wagiranye ikibazo na yago yego n'ugushakisha uburyo yakwikiranura na yago yagakatura yuka guhaya imbabazi bitaba ibyo mukihurira n'Imana gusa ngaho ni garami none ko yagiranye ko afitanye ibibazo n'abantu benshi abo bafitanye ibibazo bose basabwe kugenda bakikubita imbere y'ibirenge bye ubu Brian arajya imbere y'ibirenge bye yikubiteho Brian ko ni igiki mbona Brian atashora gusaba none ko yitwa ngo yarabatijwe yabatijwe iki atarikiranuye na yago yabatijwe iki atikiranuye nanjye wowe na harya nawe mufitanye ibibazo natihuta iherezo ry'inzira ni munzu ngo nawe ushatse gukurikiza ko we na Brian mufitanye ibibazo nabwo ukubikurikiza jya mbivuze ndaha sibyo nushaka uzabimbaze one day yego kuko jye yoma nura simpanura kugira ngo mbabwire ngo nimubyemere cyane mwange kubyemera ivugiye muri jye ibatari umuntu yego kandi ivugiye muri jye ivuga bigaragara ko ari ibitekerezo byanjye ariko bikarangira bitagaragaye ko ari ibitekerezo byande byanjye nindi uyobese ko ndi umuhanuzi w'Uwiteka nubishidikanyaho azabibona sibyo njye cyo mvuze umuntu wese yaba bafitanye ikibazo cyo kumuvuga yaba bafitanye ikibazo cy'udukino duki bagikiranure niba batagikiranuye iriyizi kuko biragoye gupfa guhagurukira umwana umuntu Imana yavuze ukamuhagurukira ni Imana yonyine ubuhagurukira none se reka nkubwire ko burya biba byiza kwicisha bugufi aka kanya yago abuze ati ngiye reka njye kureba jihadi na Brian
mbabwire ati mureke ducishe bugufi nyine dusabane imbabazi tugendeye ku murongo umwe si byaba byiza aho kugira ngo baze bamusanga kuko we yiyoroheje imana ntitumye yago kujya kwirukanka kubamugiriye nabi ahubwo abagiriye nabi yago bategetswe n'imana n'imana wafite ingingo imurengera bo ntayo bafite yego bo nibo babitegetswe babikora cyangwa babireke kandi uwo duhenda hendaje n'imana nkorera yego niba bibonamo ingingo yo kubarengera babyihore niba ntayo babona nibashaka ingingo ibarengera mu mbabazi z'Uwiteka niba atari bahagara inkoni y'Imana ibageremo yego ubuzuwa jihad ingingo imurengera ni iyi jihad ingingo imurengera nuko yo gutukana ku masupesi n'ibindi nayo najye gusaba imbabazi ni umwana w'Imana nk'abandi jihad ariko nanjye nago mbihakanye niyo ngingo imurengera ariko bibiliya ifite byinshi ivuga shora no kuba ko muri abaso satani mwana w'Imana se ushyira isoni agatukana kuri kariya kagero akicara ku masupesi akishimira iby'abandi ni uwuhe cyokoza niba ari umwana w'Imana bimwe mu bigiye kugaragaza ko abana ari abana b'Imana ni uburyo bagomba guca bugufi imbere y'uwo bahemukiye biranshimisha cyane kuvuze ko wenda byibuza ikibi nuko batukana byari kubabaza iyo uba uri guhuza n'abandi hari nabo numvishe bavuga ngo yagongo ni wowe yavuze ngo nabatinganye ngo jihad ndetse na Brianne banavuga ko ngo Brianne ngo azanye ngo ari umukobwa ari abakobwa benshi yagiye abeshya kuzashaka niba yarabikoze gutyo wibuka ko nta juru ry'umutinganyi rihari ubwo rero n'ubundi biragaragaza ko umuti w'ubuhanuzi ndimo ndavuga bwaba bufite ishingiro kuko ntangingo na n'urwandiko rubashinjura imbere y'Imana ruhari yego rero icy'ingenzi jye sinshaka kureba kuri ibyo by'ubutinganyi sinashaka kureba ku by'ubwabo bemerewe niba koko bashaka kuba mu muryango mugari w'abana b'Imana bicishe bugufi imbere y'Imana ishobora byose yego bave mu biremerera imitima yabo yego bave mu byaha byabo bakora iby'Uwiteka agize gute ashima yego hasa ntiwumva umwijima w'icuraburindi uri hagati yabo n'ubwoko bw'Imana ndawumva utazi Imana ahangana n'uzima kandi akiyita yuko azimana okay turi kugana ku musozo tureka tugarukeho gato inyuma gato uwo bita mama Charlene ejo bundi yaragize ati muri nyatsi z'abarokore ya jambo uryumva warivuzeho iki kumva ko umuntu nawe ni umukristo ni umukozi w'Imana kuba yavuga ko hano hanze hari inyatsi z'abarokore wowe wemera ko hano hanze dukikijwe n'inyatsi z'abarokore ntabwo inyatsi nzi ikinyazina cyayo ariko hari icyo bibiliya ivuga yego iravuga ngo numara kurya ugahaga uzirinde ntuzibagire ni wubaka amazu meza ukayabamo ntuzibwire ko imbaraga z'amaboko yawe ariyo uzo ziguteye kubona bino yego social media ziradushuka twe tukaharanira gushaka kwigaragaza nk'abakozi b'Imana yego cyangwa se abukuri ariko reka nkubaza utekereza ko umutima wa mama Charlene uyobewe mama Charlene n'ibyaha bye na ibyaha bye se ibyakora umutima we wariko nta nyatsi ibaho y'umuntu wamenye Imana tugaragara nk'abatariho ariko turiho tukagaragara nk'abapfuye ariko turi bazima uwo ndeba uyu munsi karinyatsi yantungura natungurwa mbonye Imana imugabiye gakondo abantu mwakurya ngo nimuhaga mwibagirwa Imana yabakuye mugabanye ibintu byitwa umurengo ariko kukubona muri frigo uri kudepama amafi bitumye wibagirwa usoroma dodo aka kanya bitume wibagirwa yuko rimwe na rimwe wisangaga uriye kuko byasabye ko hari umugabo mugomba kubonana
kubera ko wabonye kuri kurya kumwembe reka nkubwire aho byari bidepye igiye wari ufite inzara wibuke ko binahadepye igiye hari uri kubona nk'inyatsi umuntu wamenye imana wamenye imana stop kumumenyera birashoboka ko uyu munsi uvuga ko ufite imodoka uba muri etage ariko wibuka ko n'umunsi utayuruyirimo niyo modoka utayigendagamo yari ifite n'undi uri kuyigendamo aho uri kuryama hari hari undi uri kuharyama nk'ubu urugero kuri twebwe dukodesha nese ukeka ko inzu ukodesha utayigiyemo havuyemo undi yego niko bimeze wese ntiyayiryamaga umwije utoro w'ikino ugira ngo imvura ntizagwe mama Charlene iyo umaze kubona uhaza ntukagira ngo abandi ntituzahaga wangu yego iyakugaburiye nabo bandi nabo izabagaburira ariko nkwibutse ko nabyo kurya bindi uteganyirijwe imbere y'uko uri kurya ahubwo imbere yawe hari inzara yego iyo ubona uri kurya jya umenya ko imbere hari inzara nubona imbere yawe hari ubukire menya ko imbere hari ubukene ariko umukene arabizi neza yuko imbere hari ubukire haleluya ndafashijwe ndafashijwe nubona wambaye ubusa imbere hari ukwambara iyo ubona ugenda n'amaguru imbere hari umunyonzi uzagutwara cyangwa hari ukugura igare ryawe cyangwa hari ukugura imodoka yawe masharire wisuzugura abantu buri wese afite uko imana yamuhamagaye niba utarigeze wigira kuri nyakwigendera Theogene akaba urupfu rwa nyakwigendera Theogene cyangwa ineza nyakwigendera Theogene itarakwigishe ko imana ikura ku cyavu ikicazanya n'abakomeye waba ufite ikibazo mu bwonko rero abo ngabo wita inyatsi hafi udakora ishyano inyatsi zabo zikakuzaho ibyitwaga ubukire bwawe bukabajyaho have wibuke ko ayo wishyura inzu ayo wishyura yo etaje urimo ayo ngayo uguramo amafi n'amafirigo byose wibuke yuko ashobora kuba yatunga batatu rero kuba wowe imana yahomba ibyigutungisha ikabitungisha batatu wibuke ko atari igihombo ku mana icishe bugufi imbere y'imana watura ko Yesu Kristo ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe ibyo ngibyo aba ari byo bikuranga ibindi byo kwirata ibyo kurya wirata yirata Yesu nta wirata ubutunzi nta wirata icyubahiro nta wirata iki n'uwitwa Herode Bibiliya ivuga imbere y'amaso y'abantu uko byamugendekeye twese turabizi muri Bibiliya rero ntabwo wowe kuba witwa Masharren kuba wumva ugera kwa Cita ukavuga kugera ku isimbi tivu ukavuga nabwo bisobanuye ko wageze aho Satani atarasa iki buriya nayo maboko akuramiye burya Imana yayakubita ariko ntiyongere kukuramira cyangwa mu gitondo bikabyuka ku cyapa handitseho ngo men tekele ofarasire bigata byitwa ngo ubwami bwawe buranyazwe inama rero nakugira si yo kugutuka nk'uko abandi ubatuka si niyo kugushiraho isoni nk'uko abandi ubashiraho isoni reka nkwibutse ko igihe cy'umurengwe kijya kirangira nicyo kintu nakubwira gabanya rero kugaragara nk'umuntu ufite umurengwe kandi ufite ubwenge ugaragare ureke kugaragara nk'umuntu ufite gushira isoni kandi uri umuntu wagakwiriye kwiyubaha no kubaha sosiyete kandi we kugira ibyo uvuga ubivugishwa n'umujinya mu gihe wizanye kuri iyi mihanda uzavuga mu buryo butandukanye ahubwo nawe niba abantu bari kuzamukira kuri wowe nawe shaka abandi uzamukiraho bakurenze ariko birabaje kuza guta umwanya kuri Pastor Claude kuza guta umwanya kuri Ezekiel kuza guta umwanya ku bandi birababaje binateye n'agahinda ndabashimiye urakoze cyane
ariko nako bimbuza ko kubaza kino kibazo turimo gutangira ikiganiro hari ahantu wigeze kuvuga uri murashimangira kuwo bita turikiri kuvuga ku byava kujya dore imbogo aho wavuga guti nako wemera ko gutanga ibitambo bibaho mu gihe uwo bita Karosi we abihamya akanavuga ko mano y'Imana ari we watanze ibitambo ngo nguko basimwa kuvuguruza umuhanuzi mugenzi wawe ntabwo ari ukumuvuguruza uko nizera bitandukanye nuko yizera yego we niba yizera mu bitambo gye sindi umuhanuzi wizera mu bitambo igitambo nemera ni kimwe rukumbi ni Yesu Kristo yego ubwo rero birashoboka ko kavukira yo yavutse ariko yakuza bibona akaba ari yo mpamvu ikintu cy'ibitambo kikomeza kumuza we rero namugira inama yo kwitandukanya nabatamba yego ahubwo akatura ko Yesu Kristo ari umwami n'umukiza yego atazisanga ari gukoreshwa n'uwo mwuka yego urakoze nicyo cyo nashaka kumva murakoze cyane Imana ibahe umugisha.